Hello guys, friends and family, Eshadai's family forever and ever, amen. Nizere ko meze neza nshuti zanjye. Nizere ko meze neza. Natwe tumeze neza turashima Imana. Guys, uyu munsi ndashaka gukora ikiganiro. Kanze kugira vuba kugira ngo nyine ntago nyikunda gukora ibintu birebire. Kaba ko video ziba ziremereye. Nu cozi nimeni nu vede vede aici telefonul nimeni nu se mai simte mai rog jamba eu intru în niște chestii guys nici acum mesele today nici gusim la ban imunsi nu vrem ca cu gusim la ban nu cu ara ban nu vrem gusim la haram ducere gusim la ban barumva nyine mbafite idee bitewe nyine n'uburyo nyine bambaye hafi n'uburyo bambereye inshuti nziza hari abantu ngiye gushimira hari abantu batwitangiye mu gihe cy'ubukwe bakadusengera na nyuma yaho hari abantu batwitangiye cyane ariko uyu munsi nagira ngo mbashimire kandi iyi video Imana ize kumbabarira ibagereho Imana ize kumbabarira abantu bose nshaka gushimira ibagereho guys gushimira ni ikintu cyiza nyine ngewe nuko mba nafite ubundi mbaye mfite uburyo bwiza bwo gushimira umuntu wana namushimira nyine bikaba byiza cyane ariko no kubashimira ukabibabwira nabyo biba biri ngombwa hari ugushimira umuntu mu bikorwa ugashaka ikintu ukora ukamushimira hari no kumushimira mu buryo bwo kubimubwira nabyo nta kintu biba bitwaye iyo kanshimira abantu ndahera kuri yendereyo sasa ni benshi cyane niyo mpamvu nabanditse uhambere urabereye ngomba gushimira iyo ngewe nicaye ahangaha nk'umuryango guys I really appreciate aba bantu rwose kandi bimvuye ku mutima ngewe n'umuryango wanjye aba bantu turabashimiye cyane babyumve ko ari abantu nyine ari abantu badukoze ku mutima cyane kandi umuntu wa mbere ndi ushimire ni mama wanjye ni umuntu wabanye natwe kuva ku itangiriro kugeza izi saha impamvu mba mbashimira impamvu nyine mba mvuga abantu babanye natwe guys hari igihe nk'igihe cy'ubukwe bwacu twifuzaga abantu tukababura hari igihe ugera mukifuza inshuti kifuza n'umuntu wanakubeshya byibura ko ari n'inshuti yawe ariko ukamubura rero kiriya gihe twasaga nk'aho turi twenyine tudashyigikiwe nta muntu n'umwe tubona ariko mama ni umuntu waduteze amatwi watwumvise urumva ni umuntu watwitangiye akemera gutukwa akemera gufatwa nabi mu bandi ariko akadushyigikira bitewe n'uko nta bantu bari badushyigikiye nta wundi muntu wari udushyigikiye bitewe nuko nta wundi muntu wari udushyigikiye mama yaratwitangiye bakajya nyine bamufasha uko bashaka pe abantu barabizi ko n'izi saha baravuga ngo yaradushutse ngo kugira ngo tubane ahako nagero wadushutse nagero we ntabagore baduhaye iki gitekerezo nubwo nuzi wowe washuka abantu ngo babane abantu babishaka ari babiri nyine ndamushimira cyane yatubaye hafi yaratwitangiye yemeye kuvugwa nabi ariko aradusengera aradushyigikira aranadusunika ariko kugeza ku iherezo ry'ibintu kugeza n'izi saha iyo mfite ikibazo ndamuhamagara akatugira inama cyangwa akadusengera cyangwa
kongera akatwibutsa ko Imana ibaho ari Imana yo kwizerwa. Ikintu cyose niwe muntu twabanye kuva ku munsi wa mbere nge na Gatete tufata umwanzuro wo kubana. Niwe muntu twabanye nawe kugeza izi saha akidushyigikiye. Rero we yakoze ibintu bikomeye cyane. Niyo mpamvu nyavuga ngo ababyeyi b'abamama bo ndakabona nikaboneka nyine na mama. Ababyeyi b'abamama nimukajye mubagerageza n'ikindi kintu cyacyo cyose. Umumama ni umuntu wihangana. Abamama barihangana buriya baba bacicikanye ibintu. Barihangana n'abantu bakomeye bameze nk'abasirikare ku rugamba. Abamama bakunda abana babo. Umubyeyi w'umumama ukora ikosa akakubabarira. Umubyeyi w'umumama arakwihanganira mu bibi byose wakoze. Umubyeyi w'umumama uzarebe niyo ufite umwana agakora igifuti bakamufunga. Ukomeza kumuhagararaho nubwo yaba yakoze iki. Ababyeyi b'abamama rwose turabakunda kandi turabashimiye cyane. Muri rusange reka mwese bashimiye kuko mwese niko akenshi ababyeyi b'abamama baba bameze ku bana babo. Ntabwo mbeshya niko biba bimeze. Undi muntu ushimira. Ntabwo ndi bubavuge amazina. Reka nshimire umuntu wese. Sinzi ikintu nabaye. Reka nshimire umuntu wese ku gihe cy'ubukwe umuntu wese wadutwerereye. Hari abantu badutwereraga ngaho bibiri, ngaho bitanu, ngaho icumi, ngaho cumi na bitanu, ngaho makumyabiri. Hari abantu benshi ntabwo ndi bubavuge amazina ariko barahari. Ndabashimira kanze gato. Abantu badutwerereye ndabashimira cyane cyane cyane. Barahari rwose. Reka mbashimire. Reka nshimire. Hari umumama wo muri famiye si umuvuge mu izina ariko nabyumva araza kwiyumva na nimba kino kiganiro arimenya. Uwo mama guys byari bikomeye ku buryo umuntu yakoraga akantu gato ngiye nkita mbone ni ibintu bya dandi. Nakora mbwa ari akantu gato yakoze. Ikintu cyose umuntu yakoraga yahitaga mbona Imana. Ikintu cyose umuntu yakoraga nahitaga mbona Imana. Ndashimira umumama waduhaye imodoka yiwe ku munsi wo kujya ku murenge guys. Twari tuzi ko tugiye gutega akamoto tukajya ku murenge. Ntabwo twari tuzi gusa nyine umumama yanadukoreye surprise yadutunguye. Yaduhaye imodoka ye, yaduha shoferi. Can you imagine? Baraza badufata mu rugo, tujya mu murenge, turagaruka, tujya kwiyakira. Umushoferi aradutegereza disi na mwana mwiza ndamushimiye. Gusa mwana yanjye ntabwo nzi ukuntu nabivuga. Uwo mama ndamushimiye. Uwo mama rero wadutije imodoka ku murenge no ku munsi w'ubukwe nijoro. Imodoka ye niyo yadutahanye, itwara ibintu byose, amakado twe dufite byose. Aradutahana, aradutegereza igihe cyose twarangije gutwikurura, aradutahana. Mana wa mubyeyi we sinakwaha ko ntazi niba simbizi, ariko nerekana nakuvuga ibitwaye igihe. Mama Oxane ndamushimiye. Abantu mubyumve ko mushimiye. Yakoze ibintu by'ubutwari, yaratwitangiye nyine, yakoze ibintu by'ubutwari. Ukumva ko ibyo bintu ntabwo ari umuntu wese wabitekereza, ntabwo ari umuntu wese wabikora. Yaritanga, aduha imodoka yiwe, yohereza umushoferi, aragenda. Kandi nubwo twe tubizi Imana yo mu ijuru, yumve ko mushimiye. Mama Oxane. Undi muntu wa gatatu ngiye gushimira, mumbabarire mbavuge mu mazina kuko nta kintu bitwaye, sibyo? Reka abandi bantu ngiye gushimira, nshimiye inshuti zanjye Claire na Melissa. Ndabashimiye cyane, mwambaye hafi nyine mu buryo bwose, kandi n'uyu munsi muracyabinyereka. Muri inshuti nziza z'umumaro pe. Uzi kugira inshuti, sibyo? Inshuti ewana guys, nuzajya ubona ufite inshuti, kandi inshuti nziza, kandi inshuti zikwitangira, kandi inshuti zikora buri kimwe, zakora buri kimwe zishoboye kugira ngo umere neza, jya ushima Imana.
inshuti zikwihanganira mu bibi n'ibyiza, inshuti zikuba hafi mu bibi n'ibyiza, inshuti zitagusiga mu bibi. Hari igihe ugera mu bintu by'ibibazo abantu bakagenda, ariko za nshuti zawe mukagumana mu bintu byose, hahandi zemera zikavunika ku bwawe, zemera zikagorwa ku bwawe, zemera buri kimwe cyose. Claire ndamushimira ku gihe cy'ubukwe yabanye nanjye ibihe byose, ikintu cyose namubwiraga ibyo ari bikomeye byose, niwe na nyine ibibazo byose nari mfite uko nari meze kose abaga ari kumwe nanjye. Melissa nawe nuko, n'izi saha ni abantu babasha kubana nanjye mu buzima bwose ndimo, mu byiza babana nanjye. Iyo twese tumeze neza turishimana, iyo twese tumeze nabi twese bitugeraho, iyo dufite ibibazo twese bitugeraho. Rero Melissa na Claire ndabashimiye, muri inshuti nziza cyane pe. Hari igihe nyine mba ntafite amagambo yo kubivugamo. Aha, abandi bantu nshimira undi muntu nshimira ni umuntu witwa Davide wo muri Kenya, wiyumve ko mushimiye. Davide watubereye ntarya byita koordinateri mu bukwe, umuntu ntago nabona ukuntu bivuga. Davide nta gihe kinini twari tumenyanye rwose, ariko ubukwe bwanjye yabugize nk'ubwe. Ubukwe bwagenze neza kubera Davide. Davide yakubitaga hirya agakubita hino, ukabona ko ibintu biri kugenda neza ku murongo, ku buryo nta kwa kundi abantu batabavuga ngo umukwe ngo habaye udukino duke, nta kintu na kimwe kibi kigeze kiba. Davide yagerageje kuhaba, ibintu byose bibamo icyarimwe ariko bigenda neza. Davide aho uri wumve ko mushimiye, uri muri Kenya n'umuryango wawe, turabashimiye n'ukuri kandi turabakunda. Imana mu ijuru iguhereze umugisha, waritanze cyane kandi bigaragarira buri wese. Undi muntu nshimira igihe cy'ubukwe, abantu badusengeye ndabashimira, abantu badusengeye Olivier na famili n'abanyamasengesho bafite izina ryitwa famili, turabashimira. Nanabashimira by'umwihariko famili yatubaye hafi, baradusengeye batuzira mu bukwe, bavuye i Butare ari benshi cyane, bose hafi ya bose batuzira mu bukwe, nyine barahaba baraduhagararira, baziba icyuho cyose. Nyine bakoze ibintu bidashoboka, nyine bakoze ibintu birenze ubwenge bwacu. Famili, Imana ibahe umugisha, ikomeze kubagura, ikomeze kubamwisha kandi ikomeze kubakorera ibitangaza. Ibyo musengera byose bijye bicamo. Famili ndayishimiye cyane cyane, turabashimiye. Ikiganiro nagikoze njyenyine, nari kugikorana na papa muri, ariko ntabwo yabashije kuboneka, ariko ndabashimiye cyane bidasubirwaho. Famili ndabashimiye, famili ndabashimiye. Abandi bantu nshimira ni Pale na Marene, nabo baritanze ndabashimiye. Undi muntu dushimira watubaye hafi igihe cy'ubukwe na nyuma yaho, umuntu bita Rubyagiza, nawe ndamushimiye, nawe yatubaye hafi, yaritaga mu buryo bushoboka bwose. Abandi bantu ngiye gushimira cyane, ntabwo ndi gushimira iby'ubukwe gusa, ndi gushimira abantu bagiye badukorera ibintu bikadukora ku mutima. Ntabwo ari ubukwe gusa, mutaza kugira ngo nivuga n'abandi mu byo abantu nshimira. Abandi ndashimira animateri Josias, ndashimira Teta n'abantu bagize uruhare mu masomo ya Gatete, ndashimira Boydi Edmonto, ndamushimira cyane. Abantu mumuzi ndamushimira, nawe ari mu bagize uruhare mu masomo ya Gatete, muri byinshi cyane mu buzima busanzwe. Boydi na animateri na Teta, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ibintu mwakoze tubiha agaciro, ibintu mukora tubiha agaciro, ibintu mukora ku buzima bwa buri munsi. Guys, tujye dufata umwanya wo gushima. Ntabwo tuzashima ari uko tuzategereza igihe runaka ngo tubone gushima. Igihe ugira amahirwe yo gushima nshimire
undi muntu bita nshimire umuntu bita Cecile kaza abantu mudakunda ko tubavuga amazina mujye mwihangana ko amazina yanyu afite abantu benshi ntabwo bamenya ngo mvuze nde mwihangane gusa nyine muri ibi muri izi nshimire umuntu witwa Cecile Cecile yatubaye hafi mu buryo bwose Cecile ni umuntu ugira umutima ni umuntu utinuba ni umuntu utarambirwa muri make ntabwo nzi umutima afite ntabwo muzi ko abantu benshi nyine baba bameze gutyo ntabwo muzi ariko Cecile yakoze ibintu byinshi byinshi byadukoze ku mutima igihe kiwe nyine kuri twebwe wana baba bavuga ngo umuntu yagukozemo akazi yadukozemo akazi adutera gutekereza adutera kwibaza adutera gushimira Imana hari abantu baza mu buzima bwawe kugira ngo guhesha umugisha Cecile yaduhesheje umugisha Cecile yaduhesheje umugisha ndamushimira cyane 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 Cecile ndamushimira kuko yaduhesheje umugisha Imana yo mu ijuru imuhereze umugisha ni benshi cyane bagiye baduhesha umugisha muri abo ngabo benshi na Cecile arimo Imana imuha umugisha ntabwo najya kumuvugaho byinshi kuko bwakwira bugacya undi muntu nshimira dushimira ni umuntu bita Cosmos ndamushimira nawe yaduhesheje umugisha nawe twahuye mu gihe cyari gikwiriye na Cecile nawe twahuye mu gihe cyari gikwiriye hari igihe Imana ikuzanira umuntu neza bigahurirana ukabona ibyo bintu iwanyu birahuriranye ukabona ni ikibazo Imana igihinduyemo igisubizo nshimiye inshuti za Papa Mori kanzivuge nshimiye inshuti ya Papa Mori yitwa Niyibizi Pasi nshimiye Norani nshimiye Rukana muri inshuti za Papa Mori nziza namwe muri abantu nyine mutarambirwa muri abantu mwabanye nawe mu bihe bibi byose ibyiza mubana nawe guys umuntu niba yarakwemeje cyangwa yarakoze ikintu kikagukora ku mutima mujye mubashimira kuko tujya twicanira Papa Mori tukabaganiraho abantu bose batugire neza abo bose tujya twicara tukabaganiraho gusa ntabwo baba babizi gusa kuri iyi saha njye nifuje kubashimira kugira ngo mubyumve ndabashimiye umushuti wa Papa Mori witwa Francis Francis ni inshuti yacu twese Harerimana Mubirigi Jazo mwese ndabashimiye hari utuntu tumwe na tumwe mwagiye mukora mwe mukibwira ngo ni ibintu bisanzwe aho kuri twebwe bitewe n'uko bitewe n'icyo twaboneye mu buzima tubayemo cyangwa twabayemo umuntu wese nshimiye hano amenye ko yakoze cyane igitandukanye n'icyo twatekerezaga umuntu witwa Geri turamushimiye nawe Imana yamukoresheje mu gihe cya nyacyo Geri yamuve ko Imana yo mu ijoro iguha umugisha mbe ko mushimiye noneho hari umuntu ngiye gushimira cyane we guys hari abantu ureba ibintu bakora ko bavuga se uyu ni umuntu ni marayika wigendera gusa nta marayika ubaho ahubwo ni Imana ibikoresha umuntu icyo kintu kugira ngo twebwe tubyungukiremo cyangwa kugira ngo tubone igisubizo cy'ikibazo twari dufite umuntu bita Manzi ata yumve ko tumushimiye yumve ko njyewe mushimiye yumve ko Papa Mori amushimiye yumve ko Mori amushimiye kandi tujye twemera kuvuga ikintu none se ubu ngubu umuntu nitutabivuga ngo amenye ko yakoze yadukoreye nyine ikintu gifite imbaraga tuzabivuga ryari kandi tujye twemera no kuvuga ibiba byaratubayeho kuko bitubaho kugira ngo tubivuge nyine tunigisha abantu iga gushima mu gihe umuntu yagukoreye ikintu cyiza sibyo yego ubu ngubu ntabwo nagushimira mu buryo bw'ibikorwa kuko ubwo bushobozi sindabona ariko nana mbaye mbufite
Shami kuri nabashimira mu buryo nyine bwiza manzi ata wumve ko tugushimiye cyane manzi ata uri intwari manzi wakoze nyine wo kugira ngo reka nicirikira ariko Imana yabujije guhereza umugisha munezi wagize uruhare kugira ngo papa Maradi fande bigende neza ndamushimiye kanshimira undi mama nyine yankoreraga akantu nyine ndishima cyane wo muri famiye bamwita mavuge bamwita Monique ndamushimiye Imana yabujije guhereza umugisha hari igihe umuntu aza mu gihe koko abonaga ko byakurangiriyeho muhanda ubona ko nta n'umuntu n'uyu n'umwe ariko n'uyu n'umwe wakwiteza hari igihe cyageze tujye twemera tuvuge ibintu byatubayeho papa Mori agiye kudefanda guys muri icyo gihe nahuye n'ibintu bikomeye twahuye n'ibintu bikomeye bibabaje cyane hahandi twabaga tubona ko agiye kurata kudefanda bitewe n'ibintu byabaye ntabwo byose twabivuga ariko Imana yo mu ijuru yarabikoze kandi bigenda neza rero uwo mubyeyi ndamushimiye mbo abandi bantu ngiye gushimira ni abantu bo muri group ya Helping Hands abantu bo muri group ya Helping Hands twazanye igitekerezo cyo gufasha abantu cyo kujya buri kwezi dufasha abantu umuntu wese wajoyininze inzira group umuntu wese wagize icyo atanga kugira ngo igikorwa twe twemeje kibashe kuba iki gikorwa cyabaye niba ari amezi abiri niba ari amezi atatu gusa nyine twumvaga ari ibintu bizakomeza kubaho igihe cyose abantu bagize icyo bakora abantu bitanze Imana yo mu ijuru ibahumugisha abenshi simbazi abandi ndabazi ariko Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha mwatumye igikorwa twe twatekereje kigerwaho murabizi twasuye umuntu tumugurira ibyo kuryamaho tumugurira ibyo kurya ndetse n'utundi dukoresho tw'ingenzi tw'isuku hari abandi bafiyemeri babiri nabo twahahiye nubwo ibyo twumvaga twifuza kubakorera byose tutabikoze ariko twaragerageje twasuye kwa muganga hari i Musanze kandi barishimye ibyo byose twabifashijwemo na group Helping Hands babidufashije kuba tutagikora si uko twabihagaritse guys mu bintu dushobora guhagarika ibyo ntabwo birimo kuko nicyo twahamagariwe nicyo kintu cy'ingenzi cya mbere cy'ingenzi tubereyeho kuri iyi si nicyo twahamagariwe kuba tutabikora hari izindi mpamvu nyine zitatwemerera kubikomeza neza ariko ni nk'agapoze nabwo kataduturitseho ariko n'ubundi tuzabikomeza uzabishaka azakomeza adushyigikire ndabashimira groupe Helping Hands namwe igihe twakoranye mwabikoze neza mwabigenje neza mwaradufashije kandi ibintu bigenda neza turabashimiye rero mwarakoze cyane sinzi ko hari umuntu wari wagiye gushimira aba ahari naba nibagiwe gusa numvaga abo ngabo aribo ndi kwibuka gusa n'abandi bose ntavuze ndabashimiye kuko hari abantu benshi bagiye batubera umugisha ku buzima bwacu hari abantu benshi batubereye umugisha mwebwe rero nshimiye mwumve ko mwakoze iby'ubutwari hari umuntu nari nibagiwe gushimira aho kumwibagirwa n'ikosa umuntu witwa Betty Uwamahoro Betty we ndagushimiye kuko igihe twari turi kumwe wambaye hafi nari ntwite muri ndwaye meze nabi kwa kundi uburwayi nyine mu mezi ya mbere yambaye hafi we ku buryo budasubirwaho n'umuntu kwa kundi uburwayi nyine nta kintu naryaga nari mbayeho ntari icyo naryaga cyose narakigaruraga ariko kwa kundi ubu bigenda bishira
nka nyuma y'amezi atatu nibwo bitangira kugenda bishira, imva nararyaga yarameze nka mama yarambwiraga nyine yarankangaga kwa kundi umwana mama waba mukangangarye nyine yambaye hafi yo tuza kuba tutari kumwe, sinzi uko byari kugenda. Buriya buri kintu cyose kiba Imana ikizi, Imana iba yaraguteguriye uko bizajya bigenda bitewe nawe n'umuntu Imana yari yaranteguriye, kuko nawe yambaye hafi mu buryo bwose bushoboka kandi yabikoze neza. Kuba nari ndi kumwe nawe n'umugisha, nari meze nk'umwana nyine ufite umuntu umumenyera buri kimwe cyose. So abantu mwese ndabashimiye, mwese ndashimira inshuti zose za Berlin za murumuna wanjye Bebe, nawe ndamushimira mu gihe cy'ubukwe, nawe yambaye hafi yagiye akora ibintu byinshi. Inshuti za Berlin zambaye hafi nyine za ubukwe bwanjye zabugize nyine, ibaza ko ari inshuti za Berlin ariko wagira ngo nanjye ni inshuti zanjye. Mwese ndabashimiye muri izi nyine abantu mwe nimuhari ni benshi harya ntabwo ndi buvuge amazina yo kunyema ngiye kuyavuga hari igihe nabeshya. Abantu b'inshuti za Berlin nyine mwarimo muri mu bukwe bwanjye, abanyambariye, abakoze protocole, kanshimire na papa wanjye nawe hara Imana nyine yakimukoresha iby'ubutwari ibitabashe kuyakorwa n'undi muntu cyangwa n'undi mubyeyi uwo ari we wese. Ndabashimiye, nshimiye abantu benshi mwese nyine ndabashimiye, ariko cyane icya mbere nshima n'Imana, kuko iyo ataba Imana ntabwo nakabaye nicaye ndi gushimira abantu. Kandi iyo ataba Imana ntabwo ibyo byose byari kuba byarabaye cyangwa ngo bikorwe. Imana niyo yagiye mwese bakoresha. Iyo ataba Imana ntabwo Imana yari kumpa, ntabwo yari guha mama umutima wo kwihangana ngo yemere gufata risiki zose cyangwa ngo yemere kugendana natwe urugendo rwacu rwose. Iyo ataba Imana ntabwo Imana yari kugenda ikoresha abo bantu bose nababwiye, kuko harimo abo tuziranye n'abo tutaziranye. Imana ikoresha n'uwo muntu mutaziranye utazi Imana ikamukoresha. Iyo ataba Imana ntabwo umuntu yari kumenyana n'ubwo yari kongeraho. Iyo ataba Imana ntabwo ibindi byose ni Imana iba yakoze ku mutima w'umuntu ikamwemeza ko agomba gukora icyo kintu. Rero ndashima Imana, ndashima ababyeyi banjye, ndashima inshuti zanjye, ndashima. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha, ibagirire neza, ihaze kwifuza kwanyu kw'imitima yanyu. So guys, nizere ko abantu mwese mwanye nanjye mu kiganiro abantu nashimiye Imana ikomeze kumvisha abo nibagiwe bambabarire. Abantu nibo bantu, ubundi ifite abantu bafite byose. Iyo ufite Imana ufite byose, ariko Imana ikoresha abantu ishaka kugira neza. Hari none umuntu umwe nawe ushobora kuguhemukira, ariko akenshi nanone iyo Imana ishaka kukwiyereka icica mu bantu. Soka turekere aha ngaha, abantu mutarakora subscribe muyikore, abantu mwandike comment ikiganiro nakoze ejo mwanze kukireba, si umwanzirije kiwe basi musuze gusubira we mukirebe. Iminota 8 yonyine muze views yawe ibigiyeho, muze kumbabarira abantu muri burebe kintu nashyiriye mu kirere nakoze ejo cyari kiryoshye, nubwo cyari kirimo amagambo akakaye ariko cyari kiryoshye, nako nubwo cyari kirimo nyine story zitari nziza. Guys, ndabakunda murabizi, abantu mudukunda, abantu muri comment, abantu baza biyandikira ngo ndabakunda, abantu mutubwira ko mudukunda, natwe turabakunda cyane. So mugire ibihe byiza, Imana ikomeze kubagendera, Imana ikomeze kubishimira. Guys, bye.